Mu kinyejana cya gatanu nibwo Papa Gijazu yemeje tariki ya 14 Gashyantare ari nk'umunsi wahariwe abakundana. Bombo, indabyo n'impano bihererekanywa ku mubare uri hejuru. Ibi bikaba bikorwa mu izina rya Mutagatifu Valente. Mutagatifu w'amayobera nitwa nka Cedric Kiliziya Gatulika izi nibura abatagatifu batatu batandukanye bitwa ba Valente cyangwa se Valentinus, bose bahowe Imana. Inyandiko zimwe zivuga ko Valente wa mbere yari umupadiri wakoraga i Roma mu kinyejana cya gatatu, igihe umwami w'abami Claudio wa kabiri yafataga umwanzuro ko abagabo b'abasiribateri aribo basirikare beza kurusha abafite abagore n'imiryango. Icyo gihe umwami yategetse ko nta musore wemerewe gushyingirwa, maze Valente kwihanganira ko karengane k'iri teka biramunanira, yiyemeza gusuzugura umwami akomeza gushyingiranwa abakobwa bakiri bato buhihishwa. Ibi byaje kubabaza cyane umwami Claudio, maze ategeka ko Valente yicwa. Abandi nabo bashimangira ko Mutagatifu Valente wa Terini wari umwepiskopi ari we wabaye zina nyirizina ry'uyu munsi, nawe yaciwe umutwe na Claudio wa kabiri hanze ya Roma. Uyu akaba yaraziraga gushaka gufasha abakristo guhunga gereza zikaze z'Abaroma, aho bakubitwaga bakanakorerwa iyicarubozo. Bivugwa ko Valente wa gatatu yamenyekanye ubwo yari afunze mbere y'uko yitaba Imana yandikiye umukobwa bakundanaga. Bishoboka ko yari umukobwa w'umucungagereza wamusuye igihe yari afunzwe. Mbere y'urupfu rwe bivugwa ko yamwandikiye ibaruwa maze arenzaho ati, "Bivuye kuri Valente wawe." Iyi mvugo ikaba igikoreshwa kugeza n'ubu. Amateka agaragaza ko umunsi w'abakundana washyizwe mu kwezi kwa kabiri kugira ngo hibukwe isabukuru y'urupfu rwa Valente cyangwa se umunsi yashyinguweho. Bikaba bishoboka ko byabaye guhera mu mwaka wa 2017. Abandi bavuga ko itorero rya Gikristo rishobora kuba ryarahisemo gushyira umunsi mukuru wa Mutagatifu Valente muri Gashyantare mu rwego rwo kwizihiza umunsi w'abapagani. Ubusanzwe tariki ya 15 Gashyantare wari umunsi mukuru w'uburumbuke weguriwe Faunus, imana y'ubuhinzi y'Abaroma, ndetse n'abashinze Abaroma aribo Romulus ndetse na Remus. Mu mpera z'ikinyejana cya gatanu nibwo Papa Gerazio yatangaje ko ku ya 14 Gashyantare ari umunsi w'abakundana. Nyuma yaho nibwo umunsi wahujwe n'urukundo, mu gihe abantu benshi bemeraga mu Bufaransa no mu Bwongereza ko ku ya 14 Gashyantare ari intangiriro y'igihe cyo guhuza umubiri. Ibyo bikaba byiyongereye ku gitekerezo cy'uko hagati y'umunsi w'abakundana ugomba kuba umunsi w'abakundana koko. Umusizi w'Umwongereza Geoffrey Chaucer ni we wa mbere wanditse umunsi wa Mutagatifu Valente nk'umunsi wo kwizihiza urukundo mu gisigo cye yise Inteko Ishinga Amategeko y'Amakosa. Umunsi w'abakundana wizihizwa muri Canada, Mexique, Ubwongereza ndetse n'Ubufaransa utibagiwe na Australia. Mu Bwongereza umunsi w'abakundana watangiye kwizihizwa cyane nko mu kinyejana cya 17. Hagati y'itariki ya 18 rwagati wasangaga inshuti n'abakunzi b'ingeri zose bahanahana ibimenyetso bito by'urukundo cyangwa inoti zandikishijweho n'intoki. Maze mu mwaka w'1900 amakarita ya capwa atangira gusimbuzwa amabaruwa yanditse kubera iterambere ry'ikoranabuhanga ryo gucapa. Ikarita yateguwe yari inzira yoroshye ku bantu bagaragazaga amarangamutima yabo mu gihe cyo kwerekana ibyiyumvo by'umuntu. Ibiciro by'iposita bihendutse nabyo byageze uruhare mu kwiyongera kwamamaza ukohereza indamutso y'umunsi w'abakundana. Birushoboka ko Abanyamerika batangiye guhana Valente zakozwe n'intoki mu ntangiriro y'1970. Mu myaka y'1840, Esther Howland yatangiye kugurisha Valente ya mbere yakozwe muri Amerika. Howland uzwi ku izina rya nyina w'abakundana yakoze ibihangano birambuye bifite imishumi nyayo, imikandara n'amashusho y'amabara azwi ku izina rya scrap. Ku munsi w'abakundana amakarita agera kuri 145,000 yanditseho ubutumwa bw'urukundo ahererekanywa hagati y'abakundana. Ibi bigatuma umunsi w'abakundana uba umunsi wa kabiri mu minsi yoherezwaho amakarita menshi nyuma ya Noheli.